Shuti mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu rugendo rw'amateka y'Itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Amateka yaranze iri torero kuva ryashingwa kugeza ubu ngubu ndetse no mu gihe kizaza. Tugeze ku cyigisho cya 21. Naho ingingo y'uyu munsi iravuga ngo umwaka w'imperuka y'isi. Turasoma mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya mbere umurongo wa karindwi. Handitse ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Uyu mwaka ni wo mwaka wa nyuma Satani azamara ari ku ngoma muri iyi si yacu. Kristo azaza, ingoma z'isi zizamenagurika ziba udupande. Ijwi riranguruye ryo kunesha rizumvikana mu ijuru. Nta gihe kizabaho ukundi. Aya ni amagambo yanditswe na William Mirere mu cyigisho gitangira umwaka mushya, abwira abizera inyigisho yo kugaruka kwa Kristo. Icyo gihe hari ku itariki ya mbere Mutarama 1843. Amaherezo umwaka w'imperuka y'isi wari ugeze. Umwaka bari bategereje n'imperuka bari bategereje. Nkuko dushobora kubyibwira, umunezero wari mwinshi. Ariko ntabwo bari bazi neza itariki yo muri uwo mwaka imperuka izaberaho. Mireri ubwe kubera azi ko Kristo yavuze ko ntawuzi umunsi cyangwa se igihe, yagiye yirinda kuba yavuga itariki. Yavugaga gusa ko Yesu azaza ahagana mu mwaka w'1843. Ariko ubwo byari bigeze ahagana mu kwezi kwa 12 mu 1842, abigishwa be batangiye kumuhatira kuvuga neza igihe imperuka izabera. Kuko n'ubundi ukwezi kwari gukurikiraho kwari kuba intangiriro y'1843. Mireri yaje kwanzura ko akwiriye gusobanura neza kurushaho. Ashingiye imibare ye ku munsi mukuru wa Pasika w'Abayuda, yanditse ko yizeraga ko Yesu azatunguka ku bicu byo mu ijuru ku munsi umwe hagati y'itariki ya 21 Werurwe umwaka w'1843 na tariki 21 Werurwe umwaka w'1844. Bivuze ko Mireri yatanze igihe kigera ku mwaka wose Kristo yashoboraga kuziraho. Abibwiraga ko bamenye uburyo bwo kubara umunsi nyawo Yesu azaziraho bahereye hariya kuri iriya tariki ibanza n'iheruka Mireri yatanze, maze bagenda bashyiraho amatariki menshi anyuranye. Bavugaga ko byanze bikunze ariyo munsi w'imperuka. Mireri we yakomeje gutsimbarara ku mwanzuro we wo kudatanga itariki nyayo, gusa akabona ko byaba mu mpera ariho Yesu ashobora kuzaza. Yabonaga ko gushyiraho amatariki byashoboraga kuzabashyira mu kigeragezo, kandi uko niko byaje kugenda. Kugaruka kwa Yesu ntikwigeze kuba ku itariki 21 Werurwe umwaka w'1844, no kuvuga itariki ya nyuma Mireri yatanze. Babonye Yesu ataje bahise banzura ko bakoze nabi imibare y'itariki Pasika y'Abayuda yaberagaho. Bati bishoboke ko ari tariki 21 z'ukwezi kwa kane, ariko iriya tariki nayo yarashyize iragera iranatambuka nta kibaye. Nuko itsinda rya Mireri rihita ryinjira mu bihe bikomeye cyane bya mbere byo gucika intege. Kirege muvoma yabo yagiye yirinda gucikamo ibice, ahanini bitewe n'uko batari barashyize ibyiringiro byinshi cyane ku itariki nyayo runaka. Mu rundi ruhande ariko bumvaga bacitse intege. Bakomeje kwiga Bibiliya ngo barebe aho bari bageze bakurikije igihe cy'ubuhanuzi. Nuko mu ntangiriro z'igihe cy'impeshyi baza kuvumbura mu gitabo cya Habakuki igice cya 2:3, ahanditse ngo kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Bahise banzura ko bageze mu gihe cyo gutinda kivugwa hariya muri Habakuki. Ubundi se ntabwo umugani w'abakobwa 10 wo muri Matayo 25:5 havuga ngo umukwe atinze
bumvaga rero yuko bageze muri icyo gihe cyo gutinda kumukwe. Dukwire kwigira kuri kuriya kuntu iyo babaga bacitse intege kwizera kwabo kwabyukaga vuba. Yego bari bacitse intege, ariko aho kubivamo burundu bahindukire Bibiliya yabo ngo barebaho bageze mu mateka y'ubuhanuzi. Ntabwo ibi ari byo bashakaga kuba barimo gukora, ariko niyo mahitamo yonyine ku bantu nka bamwe muri twe barambiwe ubuzima bw'iyi si ndetse n'ibibi biyiberamo. Bahora batakana ijwi rirenga bati, ayi mwami wera uzageza ryari? Aya magambo tuyabona no mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya gatandatu umurongo wa cumi. Igihe rero tutabonye ibyo twari twiteze no mu by'ubu buzima, ntidukwiriye gucika intege, ahubwo dukwiriye kujya gushakisha muri Bibiliya zacu ijambo twishingikirizaho, tugakomeza urugendo rwacu rwo kwizera. Biracyaza. Nahangaha dusubikiye uyu munsi nahejo mu yindi ngingo. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Mu gusoza ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe, iguhe umugisha kandi iguha kwihangana. Bigusabiye mu izina rya Yesu. Amen.